NowNow imihanda nyigarutseho nubwo tugiye kwitangira bitameze neza mwamumenye nka papa Emile kuri ubu ngubu mu muryango we hatashye inkuru y'akababaro koko Ararutse ishuri ya Yesu umufasha w'uyu muhanzi ndetse akaba n'utunganya umuziki ineza parfine yakundaga kwita tomato yamaze kutuvamo aho yitabye Imana ku itariki ya 20 nzeri 2023 dore ko ngo yari amaze igihe arwaye gusa aza kuva mu bitaro agaruka imuhira amaze koroherwa asize abana batanu reka twihanganishe umuryango we n'incuti by'umwihariko umufasha we papa Emile dukomeje na kera kabaye Kazungu yageze imbere y'urukiko adafite umwunganira mu mategeko ubushinjacyaha bwatangiye buvuga ibyaha bumukurikiranyeho uburyo yabikoraga mu buryo bumwe bwo kubatera ubwoba bwo kubaniga bakavuga ko yakoreshaga ibikoresho birimo ipensi imigozi yo kubazirika icyuma ikaramu bose bahuriza ku ikaramu Kazungu yakoreshaga abajomba mu mazuru akabakomeretsa mu rwego rwo kubabaza kugira ngo agere bamuhe ibyo yifuza ko bamwe mu kureba ukuntu yitwaraga mu rukiko ubati nyamara uyu muntu ntacyo yicuza afite ikiburi cyinshi baramubaza bati ese kwica aba bantu bose wabitewe n'iki ngo nuko ngo banyanduje sida ukibaza abantu 14 bamwanduje sida karagahinda kuri uyu mubyeyi yiciye umuhungu we witwa turatsinze rike dore ko yaje no kwitirira amazina ye nk'uko byagaragajwe mu rukiko maze nyuma yuko bikomeje kuzenguruka kuri imihanda yacu abenshi bagira ngo biraya bite nuko bamwanduje sida ko namwe murabyumva aho yajyaga ariko zigitangaje ribu mukanya ibinyomoje ibingi ati muzi n'ibindi yabeshye mani bihagarike n'ibyatambutse byose manzu bihagarike ubusubi ngibyo twabyeza ku bantu umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha Dr. Murangira Bitsiri ati akiri mu bugenzacyaha yakorewe ibizamini byose maze bigaragaza ko uyu Kazungu Deni nta virusi itera sida afite ndetse ashimangira ku rukiko arirwo ruzacukumbura ukuri kubyo yarubwiye ese Kazungu wumvise ibyaha ukekwaho n'impamvu zikomeye inshinjacyaha gusa ngo arafungwa by'agateganyo icyo bivuga ntacyo urenza ibyo ubushinjacyaha buvuze byose niko bimeze nibyo urumva ibyaha nakoze ntabwo ari icyaha kiraho ngaho cyoroheje gutyo cyo gukina nacyo cyo washyira mu kibuga ugakina nacyo umupira ubwo mwebwe nka perezidenti w'urukiko izamuni ryanyu ryo gufata umupira neza cyangwa se ukabaca amaboko aha reka ibitu bihange amaso eregani na kabaye rero mu minsi yashize twabonye afishe yuko The Ben agiye gutaramira abarundi yewe nawe ubwe arabyemeza Burundi, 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 what's going on, my people, Burundi, what's going on, it's your boy,
the band A Tiger B, guess what, I'm coming for you. Le 1er October, ça va cogner, ça va chauffer. Grab your ticket as soon as possible. On va danser together. Hogo biguma, kuvejo. Tubona amakuru ngo Coach Gael ngo yagiye kumugambanira ngo igitaramo cye gipfe. Hagiye harashye. Chati ziba zigiye hanze. Kubera iki Coach Gael agira ishyari? Ororo biravugwa biravugwa. Iko munganye ko ntiwaje gucubangana bakakumva munsi. Ariko uyu mugabo ataragira icyo avuga. Caption iri ati ntabwo wandwanya ngo upfe gutsinda. Let's go Mr. atashobora kwipfuna. Yewe bamwe batangira kumutuka ngo ni umutindi Coach Gael kubera iki ibingibi yabikora. Nkwibariza kandi se iwanyu se uracyaje imbwa nka kera. Amba naguhereyeho iyo mba njye hakubundi umukino uri hagati y'aba bagabo nyibwire ni gute bawukina ni yapa triangle eh ngo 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 baba x ni yapa hii ndo akupiga pasi x akupiga pasi mchezo zamani okay na kibazo uri kangerageze ndebe kumkata mtu ndo ufunge bana nimekwambiaje kumkata mtu natumia hii hapa x kupiga pasi bana kama utaki hata cheza game bana niwa biri kuri mihanda reka nikwese nyuma yibi lukumana wabiciye irye ajya ripfana murabizi hakize propaganda zanyu mwaziretse kwangisha abantu uyu mugabo bizajya bigarukira mu gatsiko kanyu umunsi umwe sha ukuri kuzagaragara ni mu promoting show yanyu ibindi mubireke undati harike iryo tera bwoba yewe niko kugwa n'umusere banyurongo ringurube ntabwo bishoboka ngurube ni ndaba ngurube nawo ndumbi niwe mbuze Lukman ati sha oese nagutera ubwoba koko nawe ubwawe urabwitera ati yageze uwo muntu utabogama ureke kohereza mesaje muri DM z'abantu ngo nibatemera gukorana nawe ngo uzabumvisha ehe mumbabarire niba biri kuri iyi mihanda Lukman ntiyashyirwa aya kwibariza umunyamakuru mu gihugu cy'u Burundi witwa Randri Promoter ate se abavuga ko hari abari kwica igitaramo cya The Ben i Burundi nibyo Randri ati ishwe ibyo biri kuvugirwa hiwanyu mu Rwanda ahubwo se azaza ryari ko tumutegereje cyane itariki ya mbere ukwakira 2023 asubundo ziziki The Ben Merodi wari wicecekeye yibereye hirya ati atari ko wahiye sinabimenya Lukumana ati twashushe cyane I close my eyes when she's around, she blow my mind. Nyuma yuko ari kwicurangira piano murabyufasha bari babaze dumba ati ase ko bavuga ko ari producer nkabona mbona keyboard utayizi neza wabigenza gute Bruce Melody ati nabikoraga nk'umwe wandika ikinyarwanda ko wirirwa utubeshya ngo ufite ngo indirimbo ya danje uyu mugabo wamugiye gusohora n'indirimbo ra umugani wa babandi wayitegereje ukayiririmba yaba ari hiti ubu se uzasohora ryari
Anje ndajya nsohora rimwe na rimwe. No tweshe. None se ubukintu gisotse niki samasohora. Egani na na kora subscribe umunsi rero like share na comment amazina yanjye nitwa Hirwa Redemptus nuko byiriwe kuri imihanda yacu naho ku munsi wejo.